reka nkwifuriza amahoro kuko dukomeje kubana ku Mvano TV ngushimire ko mukomeje kudukurikira aka kanya tuje kubageza ibyiza byo kurya umuneke mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina mu buzima busanzwe rero hari ibintu binyuranye umuntu abasabwa kureka mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina kuko ari n'ibindi abasabwa kwibandaho ko biba byamufasha muri iki gikorwa impamvu nuko kiba ari igikorwa gikeneye gutuza ingufu n'ibyishimo kikaba kinasaba ubusabane kandi kigakorwa hagati y'abantu barenze umwe. Hari amafunguro rero dusabwa kwirinda nayo dusabwa kwitaho, ariko uyu munsi tugiye kuvuga kuyo dusabwa kwitaho tunagaruke ku muneke by'umwihariko. Imineke ni kimwe mu biribwa bikomeye kandi rukaba n'urubuto rw'ingenzi cyane muri rusange, mbese dukeneye ku bwinshi kandi buri munsi. Ibi biterwa n'uko umuneke ukungaye kuri byinshi cyane, reka ngaha tukaba tuje kwibanda kuri bimwe mu biwugize bishobora kuba byafasha mu gutera akabariro. Mbere na mbere, mu mineke dusangamo ikinyabutabire cya bromelain nk'uko dushobora kugisanga no mu nanasi. Iki kinyabutabire rero kizwiho kurwanya ibibazo byo kudashyukwa neza ku bagabo kandi kikanafasha igitsina kugumana umurego mu gikorwa hagati. Ibi ngibi rero nibyo gifasha umugabo. Uretse kandi ku bagabo no ku bagore, ni ngombwa cyane kurya umuneke mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina kubera yuko iyi bromelain nabo ituma igice cy'umubiri wabo kizwi nka rugongo kikaba rumwe mu myanya ifasha kugumana ubushake bwo gutera akabariro ku bagore. Ubwo iki kinyabutabire rero gituma rugongo yabo igumana ubushake kandi ikamera neza. Nanone kandi umuneke ni ngombwa kubera yuko ari isoko ya potassium na vitamine B2. Ibi bifatanyiriza hamwe rero gutuma umubiri ugira ingufu mu gikorwa cyose nyirizina, kuryo mukirangiza ngo mutacitse intege. Imibonano mpuzabitsina ni igikorwa gisa kuba ufite ingufu, haba ku mugabo cyangwa ku mugore, kuryo iki kinyabutabire ngo kiba gikenewe ngo cyunganire umubiri. Nanone kandi mu mineke yabonekamo tributophan cyangwa se umusemburo w'ibyishimo. Bamwe mbere y'igikorwa usanga badatuje ndetse ugasanga bahangayitse kubera ko bagiye kwinjira muri iki gikorwa. Kurya umuneke rero bigufasha gutuza no kunezerwa no kugeza ugeze mu gikorwa nyirizina wumvumerewe neza. Nanone mu mineke kandi dusangamo imyunyungugu, ibirari yo manganese na magnesium. Imyunyungugu rero ifasha prostate gukora neza, nuko bigatuma ku mugabo igikorwa cyo gutera akabariro kigenda neza kubera ko iyi mvuburi igira uruhare runini mu ikorwa ry'amasohoro. Imineke kandi ni isoko y'amasukari anyuranye kandi y'umwimerere. Yahuzwe isukari mu mubiri haba havuzwe ingufu. Rero aya masukari afatanya na vitamine B2 na potassium bikongerera umubiri ingufu ku buryo byongerera abantu ari gutera akabariro ubushake no kumererwa neza. Abahanga bemeza yuko rero byibura habura isaha ngo winjire muri iki gikorwa ari bwo wakariye imineke. Si ngombwa kurya myinshi cyane kuko umwe munini waba uhagije cyangwa se ibiri iringaniye. Tugushimire dukomeje kubana ku Mvano TV, twe turi kurebera hamwe ibyiza byo kurya umuneke mbere yo gutera akabariro. Twabonye rero ko ari urubuto rukenewe cyane haba ku mugore no ku mugabo kubera yuko rufite byinshi bifasha mbere yo kwinjira muri iki gikorwa. Niba utarakora subscribe, kandi kuri buto y'umutuku byanditseho, kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Iyi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.